bro. Nimbira umujyamo ndagaca. Umva se. Ese mani wagiye woroshya ibintu ndi kukubwira ngo Suzana. Wapi mani cya Suzana burya nimugoroba harageze. Mbona ashaka kuzana ibintu nyine by'ubugoryi bwinshi. Hari umuntu uri kumamagarira ariko ntare. Ndi kukubwira ngo cya Suzana nimugoroba harageze. Mbona azana ubuntu bw'ubugoryi nk'ubwo ngubwo umva ariko akajya avuga ngo muterete. Reka nkubwire Matiya njyewe Kagabo nkaba natereta Suzana zuko mwarakorera kumuvuga cyane ariko aranashingirira bro ariko dore nk'ubari kumamagara ariko mana ya Suzana yaranyebeye ariko reka nkubwire nanjye niwe muhungu nabonye wanyemeje nduzi ko atari umukobwa urasa umukobwa bro ngere ko kujya uramutereta zareka gutereta wapi kabiyane umva se mubwire ahubwo kaka yaka gasi twari duturanye burya namuteye ihembe ihembe nawe mushinze Kagabo aramuzi njyewe mwana nazanye ibintu by'ubugoryi uramba naramuriye kera reka ubu naguze igare shumi yanjye n'amakoko n'iki nsigaye nigisha no gushushanya njye nize ati bro ariko dupange duhure nareba Imana sawa dupange duhure nareba Imana